china maranga mutima yanje nibibari kaito mukundira wazo konye juru kundo maze shiri nyota ityo ndari kukundira wamene ibanga wari wara isha wapi ityo ndari kukundira. Mazi kano mundiri none rwose mbikubwire umuhamagare ndabizi neza ko yantashyeho munzira Benjamin nabakugaragiye bose ubagende imbere cyane cyo kugushyira hagati bakagupfukirana ubyihorere ugende imbere ubagende imbere nuko bakumaje ujyango mwizi. Anyway, Hajirimana Benjamin. Umuhungu witwa Hajirimana Benjamin. Turamuzi. Mu nkuru bwa ngira icyo mbabwira kuri uyu munsi udasanzwe, umunsi Uwiteka yatoranyirije Benjamin na Delphine. Benjamin yambwiye ati numushaka kuhobera Delphine uko nubwo umutima wa mbere ushaka. Delphine nawe ati nanjye numva ariko umutima wanjye ubimbwira ati ariko ntabwo byankundira data kuko gihagaze kuko hari ubutumwa bw'umwihariko Delphine ashaka kugezaho no kugeza ku mubyeyi. Delphine ngo nahagare imbere iruhande rwa papa. Mama nyemerera gato ngo ubutumwa bwa Delphine yambwiye ngo mwemerere yongera guhobere ngo naseka cyane umufashe ngo ariko na